Ibihe byiza kuri wese no gukurikira Kigali News, turagusuje kandi tugwaye ikaze muri aya makuru. Tunuka mwanya kubutsa ko iyi ariyo soko rukumbi y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Inkuru nziza cyane yongeye kumvikana mu gihugu cy'u Rwanda, yashimishije abanyarwanda bose muri rusange, ndetse abandi bongera guhuza ibiganza bashimira Leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Mbese iyi nkuru yaba yatumye benshi bongera kwitira hejuru bagasingiza guverinoma y'u Rwanda yaba ari iyihe? Ese yaba ijyanye n'iki? Mbese n'icyo bagiye batandukanye cyangwa se inzego z'ubuyobozi aba zatangaje nyuma y'uko inkuru inejeje yumvikanye mu Rwanda? Kumana natwe uyu munsi ariko bikwiye no kudutera inkunga. Ureba handitse ijambo subscribe cyangwa abonwa kandi nihaza n'akazukirwa kandi ho urabemeje kuzahorana natwe kandi kuzahora uwa mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudamo gutegwa no kugezaho uko bukeye n'uko bwije. Reka twitse gato ubundi tute tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru yanesheje abanyarwanda. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twako mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko rukumbi y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Hashize igihe kitari gitoya mu gihugu cy'u Rwanda humvikana ikibazo cy'ubuke bw'imbagukira gutabara zagezaga abarwayi kwa muganga cyangwa se zikabakora ubutabazi. Gusa kuri ubu inkuru nziza ni uko izi mbagukira gutabara zamaze kwegerezwa abaturage, dore yuko kuri ubu haguzwe imbagukira gutabara nyamwinshi ziza zisanga izari zisanzwe zikorera ku bigo nderabuzima no ku bitaro. Gusa icyashimishije benshi ni uko zigiye kwikuba hafi kabiri, ndetse umuntu akaba ashobora kuba yabona imbagukira gutabara mu gihe kitarenze iminota 10 yonyine. Ibi bikaba byatumye benshi bongera guhuza ibiganza. Ibi bikaba byatangajwe kuri wa gatandatu tariki ya 15 Kamena mu mwaka 2024, aho abajyana b'ubuzima bo hirya no hino mu gihugu bahuraga na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuri Beka Arena, aho hatanzwe imbangukira gutabara zisaga 80 mu mavuriro agiye atandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Minisitiri w'ubuzima Dr Sabine Nsabimana akaba yabitangaje muri iki kiganiro n'ikiganiro Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yagiranye n'abajyanama b'ubuzima. Abajyanama b'ubuzima basaga 800 aho baturutse hirya no hino mu gihugu baje kuganira cyangwa se guhabwa impanuro n'umukuru w'igihugu. Zimwe muri izi mbangukira gutabara z'ubwoko bwa Toyota Land Cruiser mu gitondo zari ziparitse mu mbuga ya Stade Amahoro hafi y'inyubako ya Beka Arena, aho ikiganiro n'abajyanama b'ubuzima na Perezida Kagame cyari kiri kubera, ndetse baza kuzimurikirwa izo zisaga 80, ndetse bayishirwa yuko hari izindi ziri mu nzira kuko hamazwe kugurwa imbangukira gutabara nyinshi zizafasha abagiye batandukanye aho batuye hose kubona ubutabazi bw'ibanze bakaba bagera ku mavuriro. Mu nama y'igihugu y'umushyikirano yabaye tariki ya 24 Mutarama uyu mwaka wa 2024, Minisitiri Nsabimana Sabe hakaba yaragaragaje ko kugira ngo hatangwe imbangukira gutabara cyangwa se ubutabazi bwihuse mu Rwanda hakenewe imbangukira gutabara zisaga 500, ndetse kuri ubu iki gikorwa kikaba cyatangiye nk'uko iyi nkunzi yakomeje ayitangaza. Minisitiri Nsabimana kandi akaba yagize ati ubundi tuba twifuza ko yagera ku minota umuntu yabona imbangukira gutabara ikaba yamugeraho mu gihe kitarenze iminota 10 yakabya ikaba 15 bitewe n'aho aherereye. Kuri ubu ngubu kandi wihamagaye bikaba bishobora no kugabanuka bikajya no ku minota 5, niyo ntego igihugu cyacu kihaye. Kandi hari hamwe na hamwe byatangiye gukunda, ariko mu gihugu hose dufite imbangukira gutabara zisaga 110 gusa, ariko kuri ubu ngubu dukeneye izisaga 500. Kuri wa 15 Kamena, Minisitiri Nsabimana kandi akaba yatangaje ko izindi mbangukira gutabara nshya kuri ubu zageze mu Rwanda zisaga 80, ndetse zamaze kuba zagera ku butaka bw'u Rwanda, ndetse hirya no hino zatangiye kuba zagezwayo. Mu Rwanda kandi hakaba hari imbangukira gutabara zisaga 224, ariko nyuma y'umukoro mwaduhaye ibi yabwiraga abajyanama b'ubuzima twafatanyije n'izindi nzego za Leta cyane cyane polisi n'ingabo z'igihugu hagurwa ambulance zisaga 436, ku buryo izi za mbere zaje 80 zageze hano mu Rwanda, ndetse muri iki gitondo zikaba zatangiye kujyanwa ku bitaro ndetse no mu ntara zigiye zitandukanye. Minisitiri Nsabimana kandi akaba yakomeje avuga yuko barimo no guteganya ko mezi 3 cyangwa 4 buri karere kazagira imbangukira gutabara cyangwa ambulance nibura 8 nshyashya ziza zisanga izari zisanzwe muri zingi zizaguzwe nshyashya.
ubundi kandi akare kagasanzwe kagira ambulance zisaga esheshatu cyangwa se zirindwi bitewe n'ahariho. Ni ukuvuga yuko kuri ubu inzara nkeya cyane ugereranyije n'umubare w'abaturage cyangwa se uko akarere kangana. Ibintu byabangamiraga ubuzima cyangwa se byabangamiraga abarwayi bakeneraga kujya kwa muganga bakabura ikibageza kwa muganga, ibintu benshi bemeza yuko byabangamiraga abagiye batandukanye yabaga babuze ubutabazi bw'ibanze. Muri Mutarama uyu mwaka kandi mu 2024 Minisitiri Nsabimana akaba yarateguje ko Abanyarwanda ko uyu mwaka uzarangira ikibazo cy'ubuke bw'imbangukira gutabara cyaramaze kuba cyakemuka, ndetse intambwe ya mbere ikaba yaje guterwa. Kishimirwa n'abagiye batandukanye bumvishe iyi nkuru nziza, ndetse abandi bongera gusingiza Leta y'u Rwanda nyuma yuko ibyo basabye baje kuba babihabwa ndetse bakizizwa n'izindi mu gihe cya vuba. Kuri ubu kandi hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda usanga hari ubuke ko kubw'imbangukiragutabara, kuko hari n'abaturage bashobora kuba bava ku bigo nderabuzima bakagera ku bitaro bitegeye ubwabo bitegeye amavati cyangwa se za moto cyangwa bakagenda mu modoka zigiye zitandukanye zitwara abagenzi, ibintu ubona yuko bidasa neza kandi bibangamira abarwayi, ndetse imwe na imwe bakaba babiburamo ubuzima kubera kutagira ubutabazi bwihuse. Gusa ngo izi mbangukiragutabara zikaba zigiye kugizwa ku bigo nderabuzima no ku bitaro, maze umuturage wese uzajya ukora kuri telefone agahamagara yuko yifuza imbangukiragutabara azajya ayibona mu gihe kitarenze iminota 15. Nk'uko iyi nkuru nziza yumvikanye benshi mu bajyanama b'ubuzima, abaturage ndetse n'abandi bagiye batandukanye bakaba bishimiye iyi nkuru, ndetse batangaza yuko iki ari icyerekezo cyiza cy'igihugu cy'u Rwanda. Inyuma yuko ibindi bice bitejwe imbere no kuvuga uburezi n'imiyoborere, kuri ubu ngubu ibijyanye n'ubuzima nabyo bikaba byaje gutekerezwaho bikaza gutezwa imbere, nk'uko byahereye ku mbangukiragutabara zizajya zitabara Abanyarwanda bose. Gusa nanone kuri ubu abagiye batandukanye bongeye kwishimira iyi nkuru. Amwe mu baganiriye n'itangazamakuru kandi bakaba bagaragaje akanyamuneza ndetse no gusingiza Leta y'u Rwanda yabakoreye ibintu byiza nk'ibi ngibi. Gusa none bongera kuvuga yuko nubwo zigiye kuza bagomba no gushaka abashoferi beza bazitwara, ndetse bakajya bita no ku baganga kugira ngo rimwe na rimwe hatazajya habura umushoferi ujyana n'umuganga. No kuvuga yuko ikibazo cy'uko bagomba no kongera abaforomo cyangwa se abandi badokteri kugira ngo imbangukiragutabara n'ubundi zijyane n'abaganga, kandi abarwayi bajye babona ababafasha atari ukugera kwa muganga gusa, ahubwo umuntu agera yita abona ubutabazi bwihuse. Kuko aho ugera ugasanga wicaye nk'amasaha utarabona umuganga wakwakira, kandi wagiye kwa muganga ubabaye, ibintu benshi bemeza ko bibangamira ubuvuzi cyangwa se bituma benshi ayiburiramo ubuzima. Kuko hari hamwe na hamwe ushobora kuba wajya ukanataha utavuwe kubera umurongo w'abantu benshi, ndetse bongera kwibanda kuri serivisi zitangirwa ku bigo nderabuzima ndetse no ku bitaro kuko nabwo byatekerezwaho ubundi nazo zikongerwa, kuko rimwe na rimwe usanga ari ahantu hatari serivisi nziza. Gusa ibi bakaba baje kubyizezwa. Inanga kandi dusoreje aya makuru tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyo ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakira rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.